minsi ishize havuzwe by'umutoza rwaka wari wongereje uyu munsi ntiyanabonetse ibya rwaka bimeze bite rwaka twamuhinduriye inshingano muzi ko kipe y'abakobwa nayo yagiye muri premier division hanyuma umutoza wayo nonde yagiye hanze atubwira ko atazagaruka dushaka rero ko nayo igiye gutangira imyitozo gusaba umutoza wungirije kuba yajya mu bakobwa kugira ngo ayikurikirane ndetse akurikirane na junior y'abahungu nicyo nta kindi hanyuma ubwo rindi uri buze kongereza Zelfane ubu tugiye kubitekereza twari concentrate gutegura match ubu tuzicara kwa mbere kwa kabiri turebe undi twashaka kuba kininye mwarafunze nta wundi muzongeramo hanyuma tubwire n'ikibazo cya Aruna Majariwa ufite release letter wazanye passport ariko do February kabikimurekarama byatumye no uyu munsi adakira dushobora kongeramo muri attaque hari uwo tuzongeramo hanyuma kuri Majariwa umunota wa nyuma batubwiye ko hari ikibazo afitanye n'ikipe ye yabanje kujyamo babimenye ku munota wa nyuma ntiyakina ariko ubu tugiye kuganira nabo tubikemure nta kibazo bizakemuka murakoze murakoze cyane